iyo mibabaro ndetse n'agahinda uterwa n'isi burya birarangira ugakurikizaho amashimwe. Nongeye ko gusuhuza kuri Gino Media TV. Ubu ni wa mwanya wa cya kiganiro mukunda muri benshi cyane, Zamuka Show. Twibutsa ko abaterankunga bacu Ngenzi Production, wowe muhanzi ushaka gukora indirimbo za audio nziza cyane, ama video kwa Ngenzi Production ni ibintu bye rwose arabigukorera bikaza bisa neza ku ishusho rya mbere kuri iyi si. Undi muterankunga dufite mubona ni Gino Production. Ikintu kitwa kijyanye na electronic, ikintu kijyanye n'ikoranabuhanga, pochette, telefone nziza, flash, film, kira kitu cyote uragisanga kwa Gino Production hano kuri cafe ku Gisozi, ku mutipe w'inzobe cyane twa Brown niwe muhasanga. Noneho twaje tuje abantu bakomeje kuvuga ngo hari ikintu kiza kugenda ahantu henshi cyane mukobwa waje kwiyandikisha muri Miss aratsitara ko yakuza n'amaguru. Noneho ubu twazanye umutipe ahantu avuye inyuma y'isi happy yongiye aje n'amaguru. Nakomeje kumva ngo yaje yuriye imodoka zimwe bazita kuzidanda afata inyuma, ubundi avuga ngo mfite amafaranga kugira ngo agere i Kigali byasabye inzira ndende. Niye wa wundi Imana yakomeje kurambura ibiganza kugira ngo agere hano kuri Gino Media TV tumwakire. Twibutsa ko twebwe impano zose ufite turazakira. Ikiganiro cyacu twe turamurika abadukurikiye akaba ari bajajinga, twebwe tujajinga. Nje muri kumwe rero ni Obedi wanyu uje muri gospel no munazanye amavuta mashyashya. Murakeka mbaza ninde umwana ufite impano guturuka epyo aratubwira aho yaturutse, atubwire n'ikimugenza n'impamvu yagiye muri uwo mwuga. Ese atuzana iki? Umuhanzi wacu tumuhikaza cyane kuri Gino Media TV. Ikaze muri Zamuka Show. Murakoze cyane. Watangiye wibwira abagukurikiye unongera n'ijwi uvuga cyane. So mazina yanjye nitwa Dusabimana Aaron, nkaba nkomoka mu karere ka Nyamagabe. Utakeka uko bimeze. Noneho rero nkaba naraje nutse muri akarere ka Nyamagabe, nkaba naraje hano i Kigali muri make. Nabonye mu cyaro twe ko wenda nta mahirwe menshi nagize yo kwiga, ubwo kubera ubushobozi bukeya. Hanyuma mbonye mu cyaro byanze, ndavuga ati iyi mpano yanjye ntago nzayipfana ubusa. Ubuzima nagiye nyuramo cyane ngendirimba, ngendeye ku buzima nagiye nyuramo n'amasomo igenda impereza. Noneho rero ubwo ati impano yanjye mbuze kwiga, mbuze kubera ubushobozi bukeya, reka ntago nzayipfana ubusa. Ubwo ndavuga ati noneho rero nta kundi nabigenza, ngiye kumanuka i Kigali mu mujyi. Nta kindi nari ngamije, naje mu mujyi ari kugira ngo ndebe yuko inzozi zanjye zabasha kuzagerwaho. Ubwo ndaza ndahageze muri make. Ubundi nuko nguko icyo nifuza nuko mwamfasha nkareba ko ibyanjye hari aho byagera. Rero notangira utugaragaza iyo mpano, twebwe turabibona, twe twanibonye kare, ariko turagira ngo none bigaragarize n'isi yose ubinyujije mu kiganiro Zamuka Show kuri Gino Media TV. Noneho rero impano yanjye niyo kuririmba gospel, ariko mu kuririmba kwanjye muri make ngerageza gutanga message ku buryo n'umuntu wese uzaza agaca mu buzima nk'ubwo nanyuzemo. Umuryango wanjye buri wanyuze mu buzima bukomeye cyane. Ubwo rero ngerageza kumvisha neza yuko nawe Imana itakwibagiwe, ugomba kuyikomeraho ukihangana cyane, kuko buriya y'urugamba rukomeye ruba rugiye kurangira. Ese hari ikintu cyaba kigoranye waba wanyuzemo kikakubaza mu buzima bwawe? Birashoboka cyane ko nari icyo naba naranyuzemo, ugasangiza abantu nyine, usangiza abantu ubuzima waciyemo mbere wabayemo. Ushobora warabaye mu buzima bukomeye cyane, wahuyemo n'ingorane mbere yo kutangira kuturimbira ko karibu, cyangwa mbese sinzi icyo ubanza kuba wabaza kuturimbira ko ni indirimbo yawe. Ni indirimbo yanjye twagiye. Noneho wowe wiyandikira indirimbo twiyumvire, twebwe icyo dukora twavuze no mureka impano twabonye twazanye hano. Yego, kuko icyo Gino Media TV karibo bajajinga. Let's go. None ntagiye. Iyo mitontomo y'intare ntizagutera ubwoba, urwo rusako rwanjye nzizayo ntiruza guhagarike. Izagutabara iyo mana izagutabara, hazabe ku manywa izagutabara, hazabe nijoro izagutabara, no mu bibazo ntizagutererana. Nicyo nzi cyo tuzabaho nabi imbere y'ababisha,
ariko imbere ya data tuzababera. Abo batugendaho cyane nkaho hari icyo twabakoshereje, abo batuvuga nabi hirya no hino ngo badukure mu mitima y'abadukunda, abo basenyaga ibyo twakoze byose ngo ubuzima bwacu baraburimbuye, ari nabo batubwiraga ngo agahuru k'imbwa karahiye, niba bikora uko bashaka, icyo nsi cyo ni uko umwami wanjye atazabakundira. Haleluya. Uko nyine niba kuri bafite ubutumwa bwinshi cyane kokoze umva, nanjye nicyo nagerageje gukora kugira ngo umuntu wese uzayumva azumve yuko Wigeze nagera gukora, ahakomeye, wigeze, kugira ngo nagera ahakomeye azumve yuko niyumvira Imana akayikomeraho cyane izamutabara itazamuterana kandi ntabwo yamwibagiwe. ese kuki abantu benshi akunda kuvuga ngo gospel nta mafaranga igira, kuki wahisemo kujya muri gospel ntujya muri izi njyana zindi z'isi zigezweho? Oya, reka nkubwire, ikintu cya mbere ni ukubaha Imana, sibyo? Kuba turi ahangaha ni kubera ko Imana yabikoze. Noneho ngewe ikintu nshaka kuba naje kuririmba muri gospel ni ukugira ngo ntange ubutumwa kenshi gashoboka, tuvuge ko wenda baravuga ngo nta mafaranga abamo, ariko amafaranga si byo ngombwa, niwemera Imana amafaranga azaza. Noneho rero nutanga ubutumwa ba bandi bagiye hasi bihebye cyane bumva yuko muri make Imana yabibagiwe, nubaho ubutumwa bubakomeza bukabubaka, ko byagenda kose n'aya mafaranga azaza. Okay, dusaba Imana ati amafaranga azaza. Dusaba Imana Aroni kabisa. Aroni ubwo reka fate Aroni cyangwa dusaba Imana. Ijwi ryawe rero umuntu yatavuga ati kuki umutipe ataririmbye hip hop, kuko ufite ijwi rikomeye koko, yuza kuririmba hip hop abantu bari kugira ubwoba, byari kugendamo neza cyane. Kubera icyo gospel nibuhe ni ikihe kintu gishobora cyarakubaye kivuga ati kuko aha nanashime n'Imana naba nkwosheje. Ikintu cyatumye kuvuga ati reka ndirimbe iyi njyana, kera nkiri umwana muto cyane mfite nk'imyaka 19 hafi aho ngaho, mu rugo twagize ikibazo, barwaza umwana ajya kwa muganga, hanyuma bagurisha imitungo twari dufite kugira ngo bamuvuze, byarangiye anaducitse. Hanyuma ubwo birangiye hagati aho niyo twari dusigaranye, abantu bajyamo bariga bagabanya bakazajya bajyamo bahinga batema ibyo twahinze bashyiramo ibyabo nta gihamya, ababyeyi bari kwa muganga ari twe bana twari turi mu rugo. Ubwo hanyuma rero turi icyo tubikoraho, biza kugira imirima yose bayimaze, dusigariye aho, dusigaye muri make ahantu dufite ari minsi y'urugo n'urugo rwacu, urugo rwacu no munsi y'urugo aho twerekeza gato, tugiye dutambuka ntawe tuvuga neza na gato. Mbese ubundi aho ngaho ni Imana yahadukuye, niyo mpamvu mvuga nti reka ngerageze kuririmba gospel cyangwa se n'indi njyana iyo ari yo yose, ubutumwa bwanjye numvise bunyura mu ntabutanga byakunda. Ariko noneho rero n'ubwo buzima nanyuzemo ngira ngo nkumvishe yuko aho ngaho ni kure twavuye, n'ibindi bitari ibyo ngibyo twagiye duhura nabyo. Ni ukuvuga ngo Imana kuri kugeza ubu ngubu tuvuge ko nta bushobozi bwinshi dufite, aricyo cyatumye wenda no kwiga birangira byanze, ariko kuba tukiriho iyi saha, kuba tukiriho ni kubw'Imana yonyine nta kindi. None se nashaka ngewe hari abantu mwishe kara karirimbo ka uririmbye nakwerekana aho gapfobye n'indirimbo kurimo ubutumwa bwinshi cyane, wakongera ukanyuza kuko karafashije buriya. Hari n'abenshi bifuza ko kasubiramo, nagira ngo wongere ukabaririmba, noneho ndabona bamaze no gutinyuka mikoro, noneho kuko ubenye amagambo ukatfata mikoro bwa mbere, kigera kuri kamera, kigera kuri mikoro bwa mbere yagura byumva akantu k'ubwoba, akantu k'isonisha byinshi cyane. Ese ubundi ko ugura byumva ntago kabura kuzamo. Ngo none ongera dukubitiro kakarimo ngiro gasubemo, mbere ko hari izindi ufite ndazifite, none ongera usubiremo akari nako tuze tukumve neza, noneho wisanzuye nk'umuhanzi kuko yisanzuye twagiye. Okay. Iyo mitontomo y'intare ntizagutera ubwoba, urwo rusaku rw'ingenzi zayo ntiruzaguhagarike, izagutabara iyo Mana izagutabara, hazabe ku manywa izagutabara, hazabe nijoro izagutabara, no mu bibazo ntizagutererana, nicyo nzicyo tuzabaho nabi imbere y'ababisha, ariko imbere ya data tuzababera. Abo batugendaho cyane nkaho hari icyo twabakoshereje, abo batuvuga nabi hirya no hino ngo badukure mu mitima y'abadukunda, abo basenyaga ibyo twakoze byose ngo ubuzima bwacu baraburimbuye, ari nabo batubwiraga ngo agahuru k'imbwa karahiye, niba bikora uko bashaka, icyo nzi cyo nuko umwami wanjye atazabakundira.
izagutabara, iyo mana izagutabara, izagutabara, iyo mana izagutabara, hazabe ku manywa izagutabara, hazabe nijoro izagutabara, no mu bibazo ntizagutererana, nicyo nzicyo tuzabaho nabi imbere y'ababisha, ariko imbere ya data tuzababera. Ibyo barwanira byose bigatuma bacumura kuyabahanze, ntibatekereza na gato yuko muri bo nta n'umwe uzabijya, ntibatekereza na gato yuko uko baje ari nako bazongera bakagenda. Iyi si koko ntisakaye habe na gato k'urwitwazo, utayitwayemo neza n'ukuri irakuvira, mureke tuyitwaremo neza, Imana nibishaka tuzanayisohokamo neza, kuko kuba tuyituye ntibivuze ko ari iyacu. Izagutabara, iyo mana izagutabara, hazabe ku manywa izagutabara, hazabe nijoro izagutabara, no mu bibazo ntizagutererana, nicyo nzicyo tuzabaho nabi imbere y'ababisha, ariko imbere ya data tuzababera. unanege mu mwuka ariko bavuze ngo ngimitono y'intare. Se ni intare washatse kuvuga ni iki? Oya, ntago ari intare nashatse kuvuga, iriya inyamaswa tuzi. Aha, vuga cyane bwo. Impamvu yatumye mvuga kuri ya ngimitono y'intare ni ukuvuga ngo turi muri biriya bihe, sibyo, twakoraga ikintu bita imanza. Nari nkiri muto ariko ndumva mbyibuka, bakora imanza bashaka kugarura ubutaka ariko ababitwara baratwaye. Hanyuma rero babaza umuntu ati mbo byagenze gute kugira ngo uyu muntu w'ubutaka n'ubwe ntagarubwe n'ubwe iki n'iki. Bavuga byinshi ariko noneho babaza umuntu yewe na data wacu agira kiravuga ati agahoro k'imbwa karahiye. Mbese iyo mitono y'intare ni ibyo bintu byose tunyuramo bari gukanga. Icyatsi nashatse kuvuga sibyo, abo bose bazaza bakwinjira mu mutwe, bakwinjira mu buzima, bakubuza gukora igikwiye, cyangwa se bumva yuko wabaho wowe ntubeho, sibyo, bumva ko bamuzingejeho ukajya hasi, ntibashimishwe n'ibyo bafite, ahubwo bagashaka ngo natwo tundi wibitseho natwo batujyane. Ni ukuvuga ngo ibyo ntibizagukana, ibyo bakuvugaho byose ntibizagukana, ibyo bazagukorera byose ntibizagukana. Wowe izera Imana izagutabara. Cyambere ni Imana. Cyambere dore kirashaka ko kidashaka. Icyo izera Imana. Wowe dore Imana wakoze hano watanye kujya gute, dore kimeze gute. Wowe cyambere no kwizera Imana. Icyambere ni wizera Imana, nta kitazagukorera. Aaron irandi mbona nziza cyane. Nawe kwikiye Juno Media TV cyonzi cyo ntuzatungurwe baguhamagara rwose muri commentaire bose bazaza bashimye cyane rwose. Noneho tukomeza, hari indirimbo y'umuhanzi cyangwa abahanzi nyarwanda barimba gospel ujye ukurikirana? Ndabakurikirana ariko wenda abo wabuze utabusingwe na simuzi indirimbo zabo ngo ziririmbe, abo wabuze ni nkabaye mu Rwanda mbona nabo baririmba kumva ko kuranyuze. Abahanzi baririmba nkumva ndanyuzwe bitewe nuko kuntu nagiye gusoma nagiye nyuramo. Umuhanzi bita Amarone indirimbo aririmba agerageza gutangaho message nkuko njye wenda sintekereza ko nawe ashobora kuba yaranyuze mu buzima nk'ubwanjye, ariko message agerageza gutanga hari rwose ziranyura. None se wenda ngubaze urimba gospel ariko ngubajije nk'abahanzi waba ukurikirana cyane umushubizemo Amarone, nuko icyo utavuga abahanzi ba gospel bavuze muri Amarone, kandi Amarone aririmba secular music apana ba gospel. Tuvuge wenda ushobora kuba ataririmba gospel sibyo, ariko indirimbo aririmba message itambukamo nicyo kibanza. Iyo kipe aririmbamo ya gospel si byo ngombwa, ashobora kuba aririmba iyo njyana ariko message atambutsa njye navuga yuko ari byo byibanze muri make. Byo byibanze. Hari n'indirimbo yawe se yindi ufite ni iyihe ngo ndazifite zindi zigera kuri 3 cyangwa 2 zose uzizi urazizi kuziririmba? Umva abakurikiye Juno Media TV uyu munsi turajya mu mwuka ni burundu. Mbibutsa ko abahanzi bashaka gukora indirimbo za audio nziza cyane n'ama video kwa Ngenzi Production aragukora indirimbo nziza cyane. Abashaka kugura ibyuma bigezweho bya telefone electronique, mbese pochette telefone nziza ukajya ufotora ifoto ikaza ari wowe wanyawe, byose ni kuri Juno Production hariya kuri cafe ku Gisozi ku muhanda neza, ku mutipe ukoramo w'inzobe cyane usa nk'umuhinde cyangwa se usa nk'abanyaziya koko witwa Brown, niwe uguha ibyo bikoresho byose, amaflashi, indirimbo ziza, sonorisation mu bukwe byose abikoramo, ibintu byose babifite. Dukomeza mu kiganiro cyacu Zamuka Show iyi televiziyo yitwa Juno Media TV. Tubibutsa ko twebwe icyo twanakomeje kukubwira ko tuzana impano
nkuko mu mana zose zangize ahangaha suko turi kumwe ufite imana koko sorobibona nawe iyo ugiye kuryama uranasenga ndabizi ndasenga cyane mve icyambere ni imana umundi muri make umva ufite imana twajya ku indirimbo yitwa gute iyindi ndirimbo uzamanijwe cyane iriya ya mbere naririmbye yitwaga izagutabara twagiye ku ya kabiri noneho iya kabiri nagerageje kuririmba bayita abatakwifuriza ubugingo twagiye mbese buri muntu wese abatakwifuriza ubugingo umuntu wese uzi ko umuntu wese uko iki Gino Media TV abatakwifuriza ubugingo message ngiye gutambutsa wowe yumva wasanga nanjye ndimo kandi nawe wasanga urimo nawe ushimisha rubanda birumve ntawe neza rubanda iyo mibabaro ndetse n'agahinda uterwa n'isi burya birarangira ugakurikizaho amashimwe abatakwifuriza ubugingo bareke bakuvuge nabo uko bashaka abatakwifuriza kubaho nabo bazaguteranya n'imiryango ariko ntibizagukange uzatera uruvuga uti nta mpamvu yo gupfa iby'isi kandi tuzapfa tukabisiga abatakwifuriza ubugingo bareke bakuvuge nabo uko bashaka abatakwifuriza kubaho nabo bazaguteranya n'imiryango ariko ntibizagukange uzatera uruvuga uti nta mpamvu yo gupfa iby'isi kandi tuzapfa tukabisiga naratotejwe naratutswe narababajwe yewe naranakubiswe ariko wowe urebera abababaye ntiwari kwemera yuko umugaragu wagwa mu maso y'ababisha ni wowe umenya abababaye ukabahumuriza ni wowe umenya abashonje ukabaha ikibatunga ni wowe wemeye gukubitwa ukabambwa ni wowe wemeye kumena amaraso yawe ngo utabare ubuzima bw'abanyabyaha nza gukunda uko bwije nuko bukeye kuko no kuba naravutse nkaba ngejeje aya magingo ni kubw'amaraso yawe Yezu we abatakwifuriza ubugingo bareke bakuvuge nabo uko bashaka abatakwifuriza kubaho nabo bazaguteranya n'imiryango ariko ntibizagukange uzatera uruvuga uti nta mpamvu yo gupfa iby'isi kandi tuzapfa tukabisiga ni wowe ushobora byose ni wowe ushobora iby'amaboko y'abantu yananiwe ni wowe upangira umuntu uko azabaho kuva avutse kugeza apfuye abantu batumye mba mpagaze ahangaha ndabagutuye Yezu we uzabaha ibibakwiye uzabaha ibibakwiye naho njye nk'umwana w'umuntu nabuze icyo nakora ngo ngaragaze ishimwe ryanjye naho njye nk'umwana w'umuntu nabuze icyo nakora ngo ngaragaze ishimwe ryanjye abatakwifuriza ubugingo bareke bakuvuge nabo uko bashaka abatakwifuriza kubaho nabo bazaguteranya n'imiryango ariko ntibizagukange uzatera uruvuga uti nta mpamvu yo gupfa iby'isi kandi tuzapfa tukabisiga kuba mpagaze ahangaha ntago ari kubw'ikiguzi natanze kuba mpagaze ahangaha ntago ari ukubera ubwenge buhagije kandi no kuba mpagaze ahangaha si uko nkiranuka ahubwo ni ukubera ukwizera guhanitse kuko namenye yuko iby'Imana biryo warambije abatakwifuriza ubugingo bareke bakuvuge nabo uko bashaka abatakwifuriza kubaho nabo bazaguteranya n'imiryango ariko ntibizagukange uzatera uruvuga uti nta mpamvu yo gupfa iby'isi kandi tuzapfa tukabisiga ni burundu ni burundu mu mana ni mu mana wihebeye imana neza cyane rwose imana okay noneho dukomeza ariko ngabwiza ukuri nafashijwe numva nakomeza umwuka byabaye abakomeza ibintu nk'ibyo ngibyo umva ufite imana urabibona nose tugwenda dukomeze mu buzima umva ufite iyihe mu mbere ufite iyihe ntego mu muziki nyarwanda wa gospel njyewe intego mfite ni ukugira ngo numvishe buri wese aho ari hose yaba umukene yaba umukire mbese ubundi uko azaba ameze kose ni uw'Imana ni Imana yamuremye icyo ngiye ngira ngo nzabumvishe cyangwa se mbumvishe no kubumvisha ni ukugira ngo wowe yumvishe neza yuko Imana ntiyakwibagiwe aho uri hose irakubuza ubuzima waciyemo bwose ibyo uri kugenda ubona byose ibyo ni iby'isi birashira bikarangira korera ahazaza ayo mafaranga bavuga buriya
ntabwo ari ayo uzajya kugura ijoro utayikorera. Wowe izera Imana, ayo mafaranga urayakeneye kugira ngo ubeho mu buzima busanzwe, ariko ni ukuvuga ngo nuyagira nta Mana nta kwizera ufite ntacyo azakumarira, ntuzamenya n'ahaca n'ahanyura. Ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo intego yanjye mfite kugira ngo nkumvishe ngo wakorera amafaranga wagira ute izera Imana. ubu se ujya ugira intego zo kwegera abandi bahanzi ndirimba gutanga ba Israel Mbonye batewo, ujya ugira intumbero ku buryo bati nabo mbabonye bakafasha gukora indirimbo, ujya ubitekereza kugira ngo ndabitekereza cyane rero nabyo nifuza. Buriya ngo nta mugabo umwe, buriya mugani wawe ndi ibintu twikoranye n'imvugo y'Abarundi, ariko buriya ni ukuvuga ngo ndabukurikira cyane ndabumva, ariko buriya Imana ari nk'Imana ibikoze mu yindi mesha byose ikaduhuza tukaririmba, nawe urahaye hari icyavamo. Wenda n'ubutumwa nshaka gutanga bwatambuka kurushaho. Njye muri make urabona ndi mushyashya, nta byinshi nakora nifashije, ni nayo mpamvu ndahanga kugira ngo nsabe ubufasha. Ubwo muri make bari abahanzi baririmba gospel, duhuye hagiye icyavamo. uragira uti mvuye Nyamagabe kuko nabonaga Imana yanjye itariho ntacyo yafasha cyane epfo hariya. Urabona itandukaniro rya Nyamagabe na Kigali se? Itandukaniro rya ese turetse bino Kigali ni amazu meza, Nyamagabe naho byose ni kaburimbo n'imwe, ariko se urabona noneho Kigali kizagufasha ko ubuzima bwa Kigali bugoye wa mwana we. Urabona ubuzima bwa Kigali uzafatanya n'uwo muziki bigakunda. Bizakunda. Icyambere ni Imana, sibyo? Ibyo byose bizakunda. Ubuzima bwa Kigali buragoye ndabizi, sibyo? Ariko kuba ndahangaha no kuvuga ngo ni Imana yahangejeje, sibyo? Ubuzima bwa Kigali kufatanya ni muziki ya gospel, sibyo? Byose bizashoboka nizera Imana. Imana izabifashamo, namwe muzabifashemo. Niyo mpamvu nje kubasaba ubufasha nguko, sibyo? Hanyuma muzabifashemo byose bizakunda, nta mvura idahita ubundi, niko nabivuga. Twebwe icyo dukora kuri Juno Media TV cyane cyane nkanjye witwa Obedi wanyu, twebwe icyo dukora twavuga nyine tuzaniye Imana, twe turaza ugashyira ngaha, abadukurikiye nibo bagomba kugufasha, natwe tukagufasha nyine mu byo dushoboye, ariko amaso ya rubanda abatureba menshi cyane. Ariko iki kiganiro cyitwa Zambuka Show bazagenda rwose bagufasha. Ndabyizeye ko abantu abaturarwanda n'abatuye yose imitima yo gufasha bacyayifite. Ese nta ndirimbo y'umuhanzi waba uzi ya gospel waturirimbiraho ukagerageza n'abarimba gato? Ukugerageza nshobora kuririmba indirimbo ya Theo bahita Kubita Utababarira, nashobora kuririmbaho gato. Kubita utababarira, kubita utababarira, yewe Mana ngwino urwane nkundura. Kubita utababarira, ibigeragezo biri mu isi, akarengane kari mu isi, kuburara ukabwirirwa, ugashakisha ugashoberwa, abandi barya bagasigaza, birababaje Mana we. Kubita utababarira, yewe Mana ngwino urwane nkundura. Kubita utababarira, nakubwiye gukubita utababarira urabikora, nkubwira ko urwana inkundura urabikora. None rero urwana ivumbi ritumuke, ingufuri zifunguke, abanzi banjye nabo biruke, maze amahirwe yanjye agaruke. Imana ndumva umva batona bazabibona bazagenda bibona. Harya indirimbo gatatu yawe ufite ni iyihe? Indi ndirimbo yitwa zose warazanditse? Zose narazanditse, waziyandikiyenda nazireba. Ariko nta ndirimbo ufite muri studio? Oya, nta bushobozi mfite bwo kuba nagira abo nzumvisha. Ndakeka ko n'umuterankunga wacu witwa Genzi Production nawe ajya kwicya bino biganiro, ndabizi nawe kukire biganiro cyose. Nawe ndibaza ko yabonye Imana ufite udatumwa guhamagaye. Ubona yabibonye kuko nawe ni studio ikomeye cyane hano mu Rwanda ikora umuziki cyane cyane wa gospel, undi muziki n'amashusho. Ndakeka nawe azagenda gufasha. Ndimba ya gatatu nimba waba uyifite hafi nawe wadukubiteho sinzi. Nabyo byashoboka nayinyuzaho. Reka ntangire. Iyi si tubona yuzuyemo agahinda ndetse n'imibabaro,
kuba muri iyi si si ugusamara, kuba muri iyi si ni ukurega tugakura amaboko mu mifuka tugashakisha ubuzima nk'ababutaye nyamara twarabuherewe ubuntu. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Ngaho nimunyemerere mbibira akabanga, niba uri umunyabyaha ndetse n'amakosa akabije ukaba warabuze kivugirwa, ukaba utagisabana na bagenzi bawe, aho unyuze bakubaza iyo ujya, iyo ni sekibi yakwigarurije. Nyamara niba ubyitwaramo neza nabyo biragutomboye, kuko iyo ubyitwayemo neza bibona ko wemeye kuba umugaragu wabyo, maze nabyo bikagwiza imbaraga zo kugukurura. Ugomba kubigendamo nabi ukabirwanya ukabiserereza, ugakora iyo bwabaga, kuko iyo bikurambiwe birakurekura maze nawe ugatera intambwe. Iyi si tubona yuzuyemo agahinda ndetse n'imibabaro, kuba muri iyi si si ugusamara, kuba muri iyi si ni ukurega tugakura amaboko mu mifuka tugashakisha ubuzima nk'ababutaye nyamara twarabuherewe ubuntu. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Nimvuga kubigendamo nabi ntiwumve kubana nabi n'abantu, ahubwo wumve gukora neza ukihakana ikibi. Ikibi cyose wacumbikiye mu mutima wawe ukakirukana, kuko iyo birushije imbaraga birakurekura maze nawe ugatera intambwe. Iyi si ntisakaye, iyi si ntisakaye, isi yo hambere si yo y'ubu, isi yo hambere si yo y'ubu. Isi y'ubu nge mbona yarameze amenyo, iby'iyi si nge mbona ari gatebe gatoki, byose ubu isi yarabivangavanze. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Iyi si tubona yuzuyemo agahinda ndetse n'imibabaro, kuba muri iyi si si ugusamara, kuba muri iyi si ni ukurega tugakura amaboko mu mifuka tugashakisha ubuzima nk'ababutaye nyamara twarabuherewe ubuntu. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Wowe watwitangiye ku musaraba gira imbabazi maze aba ari wowe ugena igikwiriye abana bawe. Murakoze cyane. Wongera wibutsa abadukurikiye amazina yawe? So amazina yanjye nitwa Sobimana Aaron, nkaba nkomoka mu karere ka Nyamagabe, ubwo ni mu ntara y'Amajyepfo. Ubwo nkaba ndi hano. Kabura umwana wa kangahe iwanyu? Mu bana bacu hari nabo ngiye ntazi imbere yanjye bagiye bapfa bari benshi, ariko numva mu rugo bambwira ko twari abana 11. Ikipe ya football. Ariko nabo ngo irarenze. Nabo ngo tukaba dusigaye turi abana 6. Batanu. Turi 5. Urumva 6 barahise kubera baba myagiye babantu bose kwemeza 6 barabyumva. Ubwo rero muri abo ngabo 5 dusigaye ngiyewe inyuma yanjye hari umwe, urumva ashobora kuba ndi wa 10. None se usengera muri idini? Nsengera mu idini ry'abakatolika. Uri umukatolika? Ndi umukatolika. Ko uri umukatolika uririmba gospel imeze gutya? Ntiwumve wenda bashobora kuba bataririmba ibijyanye ko nguko, ariko buraho waba usengera hose sibyo. No kuvuga ngo Imana aho waba uri hose irakumva, waba uri umuyisilamu, waba uri umukatolika, waba muri umuprotestant. Icyambere no kusenga Imana. Iyo wizera ukaba yeze nta kindi genda nose ubuse wabwira icyo abantu bapfa amadini? Bapfa amadini reka mbabwiye se ikintu nabwira nk'abantu bapfa amadini. Usengera muri Islam, usengera mu idini ry'abaprotestant, usengera mu idini ry'abadi, idini ryose usengeramo. Imana dusenga, Imana iri hano ku isi ni imwe, niyo yaremye isi, nta ya kabiri tuzi sibyo. Twese ni Imana imwe dukurikira. No kuvuga ngo ibyo byo gupfa amadini, ushaka waba utagira idini, waba umeze ute, aho uri hose wizera Imana irakumva sibyo. Ko nitujya no mu ijuru nakeka itazavuga ngo wowe wasengeraga mu idini kubwire ko wasengeraga muri Islam, wasengeraga mu bakoro, wasengeraga mu Katolika, injira oya
wowe niwizera Imana mbese ubundi gakora ibyo ishaka. cyo navuga wenda nko kwizera Imana ubundi ikintu bita agakiza, ariko nta gakiza ndakira ntago ari cyane sibyo, ariko nuvuga ngo ikintu cy'agakiza ni ukuri kuri hagati y'umutima wawe n'Imana sibyo. Si ukuvuga ngo urajya ahandi mu rusengero ujye kuri mikoro uvuge utanga ubuhamya, birya ni byiza cyane sibyo, baba bahawe n'Imana, ariko ni ukuvuga ngo idini ryose usengeramo icya mbere ni ukuri kwawe kuri hagati yawe n'Imana, nta kindi cyane. Urakoze cyane. Urabona se muri Kigali ufite aho uba niho wambwira. Noneho rero uba naravuye mu cyaro naje nturutse mu karere ka Nyamagabe nza hano mu mujyi Kigali, ntago ari mu rwego rw'akazi, ntago ari mu rwego uburyo nari mbifashemo icyatumye nza hano mu rwego rwo kugira ngo ndebe yuko nabona ubufasha, mu rwego rwo kugira ngo ndebe yuko impano yanjye yagira aho igera. Kuko nahatekerezaga siko nahasanze naje gusanga ibintu Kigali hatari, ni ukuvuga ngo naje gusanga naho kwihagarika umuntu arahishyura kumwe namenyereye kugenda iwacu nyine urabyumva. Wamenyereye ko mu cyaro nyara nta kibazo kwihagarika, umutonyi ugira ati kata winjira nta kibazo, ko wasanze Kigali bitandukanye. Kigali ni hatari. Noneho naje guhura n'umuntu kugira ngo mbe muri Kigali muri make, kugira nshaka ukuntu iyi impano yanjye yagira higera, byabaye ngombwa ko mba nkora akazi ko mu rugo. Ubu niho ndi muri make, ubwo niho ndi kuba. Hanyuma rero ukuvuga ngo waje Kigali uzi ko Imana yawe ihita izamuka to ku maradiyo ihita bigenda byose, bizatabyijana nugera Kigali bizatabyikora. Naje muri make ntekereza yuko bizahita byikora, bizahita bizamuka, ariko naje gusanga nta umuntu yagira atababaye, nta muntu yagira atababaye. Burya ibyiza bibanzirizwa n'ibibi, ibinini bikaranbanzirizwa n'ibitoya, no kuvuga ngo kuba ndahanga hasi nizeye neza yuko hari aho nzagera, kuko mbafite, kuko nizeye yuko mwe munkurikiye, mwe muri kundeba. Mbese ubundi muri make ndabasaba ngo muri mwebwe uzabona hari icyo yamfasha bikavamo, uzabona kunze ibihangano byanjye, uzabona hari message iri gutambuka akumva hari aho imukoze, mbese ubundi buri wese wizera Imana yamfasha rwose. Hari ubuhamya se waba ushaka gutanga, cyangwa hari ikintu gito waba ushaka kubwira abantu cyangwa cyakubayeho, cyangwa se niba nacyo wowe ku Gino Media TV ikiganiro cyacu n'izamuka show, ushaka gufasha uyu muhungu witwa Dusabimana Aaron, nimero ngiyo hasi aho ngaho ni yayindi iherwa n'iyo mibare ubona hasi aho, cyangwa se ufite ubundi mbese byaterwa nuko wowe wumva bitewe no ku mutima wawe, niba ushaka kumva ko yakomeza agatanga ubutumwa bwe bukagera ku isi yose, ufite ubushobozi wamufasha, indirimbo igakorwa, ufite n'ikindi kintu wamufashamo wamufasha nta kibazo. Nimero niyo ngiyo, cyangwa kuri 0785 277 38, cyane cyane iyo nimero ubona aho ngaho yo ibiri standby kwakira na yombi, niyo ngiyo tuvuze nayo wayikoresha nta kibazo. Hari icyo waba ushaka kongeraho kindi nk'ubuhamya se cyangwa ikindi kintu? Nk'ubuhamya natanga ni ukuvuga ngo wowe niba wumva ugeze hahandi wihebye, ubwo ni ubutumwa ngiye gutanga. Niba wumva ugeze hahandi wihebye, niwumva ugeze hahandi wumva yuko Imana yakwibagiwe, burya kirya gihe bigezeho bikomeye nibwo waba bigiye kurangira. Izera Uwiteka azagufasha aho habi ugeze, Imana izahagukura n'uyizera sibyo. Niba wumva ugeze aho bikomeye ukizera Imana, izagutabara, izahagukura, kandi wenda kubwiye ngo ukomere mu mutima wawe. Icyambere si amafaranga, ikindi si ukuvuga ngo ubushobozi si bwo ngombwa. Niwizera Imana ikabona yuko abo uri gutangaho ubutumwa bugize icyo bubafasha, nabo izabakoreramo, hanyuma bagira icyo baguha nawe ugire aho ugera, bagira icyo bagufasha ugire aho ugera. Okay, murakoze cyane rero, tunagushimira wenda kugira ngo na boss ari waduhaye umwanya ukomeze ujye kumukora akazi. Gino Media TV rwose peza kwamamaza kubona bakubone. Mbibutsa ko gwe ukurikiye Gino Media TV kugira ngo ibi byose bibagereho neza, tubibutsa ko dufite abaterankunga. Nawe ushaka kwamamaza, nimero niyo yo hasi waza ukamamaza. Abaterankunga ukomeye twabibutsa ko abahanzi bashaka ko indirimbo zabo ku audio, ama video, Genzi Production rwose umuterankunga ukomeye cyane, mu producer wa mbere mu Rwanda ndetse no muri Afurika ukora indirimbo nziza cyane, aragukora indirimbo ku mafaranga make cyane. Ushaka kugura ibyuma bijyanye na electronique byiza cyane bya telefone, bijyanye na televiziyo, bijyanye n'iki cyo sonorisation ku bantu bafite ubukwe, ama pochette meza cyane yandi ubona koko kabona nawe iguhesha cyubahiro,
hari ukuntu wambika nimba abantu biyandika Eh, ni igikoresho cyagomba kucyambika aho ugomba telefone kucyambika. rwose muri Gino Studio aha rwose Gino muri production wavuga Gino Studio wavuga Gino production ahantu hose ugeze buriya na Yesu agera ku isi yitwaga Jesus ariko bagiye bamuhatazira n'andi mazina mu rurimi rw'ikirundi na Gino ni umuterankunga Gino production Gino Studio ni ahantu kuri ibikoresho rwose cyane. bifatika byiza hano ku Gisozi kuri cafe buri wese yahakuranye hageze kuri cafe hatuhabona hakorera umuhungu w'inzobe witwa Brown bakwakirana yombi harimo rwose customer care keza cyane. Dusoza rero ndagira ngo ugire iki ese hari imbuga ukoranye nimba Facebook ibaho cyangwa se Instagram cyangwa nagura bita nk'umuntu uvuye Nyamagabe ajye bintu waba ufite oya nk'umuntu uvuye mu cyaro urumva ese undi nta bintu by'ikoranabuhanga ndinjiramo cyane ntabwo ndatera imbere ni ukuvuga ngo nta telefone ya smart ndagira nta kuvuga ngo nta mbuga nkoranyambaga ndiho n'iyi n'imwe gusa umuntu agushaka izo nimero zibona hasi mu kiganiro umushaka wamutera inkunga waduhamagara tukamukugezaho. Okay ubikomeza dusoza rero tujye tunanzura nuko twagushimira kuba witabira ubutumwa bwacu namwe mwakoze cyane kunyakira. icyo twakwizeza nuko icyambere Imana irakuzi kuko ni Imana yawe rwose yabigaragaza cyane rwose. Okay dusezera badukiye rero jewe nitwaga Obedi wanyu sinzi niba icyo wongeraho mbere yuko dusezera. Ndabasaba rwose namwe mugende kuri Gino Media TV no kuvuga ngo mugende mu ndebe rwose ndabasabye kubw'ubushake bwanyu cyangwa se mubifashwemo n'Imana mugende mu ndebe hanyuma n'amaviews mwashyireho no kuvuga ngo murakoze cyane. None iki gigana tugiye umugisha usoza usenga dusengeye dusoze. Data twese uri mu ijuru kugira ngo izina ryawe ryubahwe twongeye kukwinginga tukwereka igikorwa dukoreye ahangaha uba ari uwo kukeza uba ari uwo kugiha umugisha ntabwo twakwiyegereje cyane mu gihe twari tugitangiye ariko turakwinginze ngo utube hafi uba ari uwo kukigira cyera iki gikorwa dukoze ahangaha hanyuma rero ngira ngo tunasoze Imana ikomeze barinde. Waba warize amashuri angahe? Naba narayize mu wa kabiri segonderi ubushobozi bwawe bukeya bituvita bituma nyine ndekera. Sezera abantu mu Cyongereza. So goodbye my friends.